kuri Best TV mrabona coach w'ikipe ya Dior FC reka atagirebwira bakunzi b'ikipe ya Best TV coach tuwekaze kuri Best TV murakoze amazina yawe witwa nde nitwa papa w'ibire mwa Bulbashar baba vumbe coach tuwekaze kuri Best TV nanjye ndabishimiye kuba tubonye umukino mutsinzwe ibitego bine kuri kimwe niki cyabuze kibazo cyabayeho nubwa mbere dukeneye ku kibuga cy'ibitaka ubundi dukinira kuri synthetique kuri stade Mumena bana ko bahungu habaye ko ikibuga kibagora ikibuga ntago bakimenyereye hanyuma ako nubwo koca wabo arbitre wabo nubwo ntago yatubaniye agerageje kugaragaza amaranga mutima ararengera ariko umukino nyine twatsinzwe ntago duhakana ko twatsinzwe nubwo arbitre izo mpamvu zabaho nibyo byose ariko buri ubutaha natwe turabatumiye bahubwo returu nibwo tuzabereka bo turi bo neza kubu ngubu nago twa tuzi ikibuga kimeze gutya kibuga n'ubwa mbere tugikiniyeho ubwa mbere tukibonye cyabayeho kudutonda kiratugora ikipe adversaire wa nyumeze gute ni ekipe nziza itanga icyizere cyangwa se irasa tujije byo gukosoraho ikipe ikipe irakina kandi mu kibuga ikipe aje basha gukina ikaba inaziranye bifite akazoza yitwaye neza niyo yajya mu cyiciro yabishobora ko iragerageza gukina nk'ikipe imenyeranye intego za Dior FC ni izihe ese iri mu cyiciro cyangwa se iri hafi kujya mu cyiciro Dior ni ikipe y'abacuruzi bayita Dior Market FC ni ikipe y'abacuruzi igiye kumara umwaka irenga ni ikipe izabamo ingeri zose ibamo abasaza ikabamo abana ikagira abana izamuri ikabashyira mu byiciro nk'uko wabonye buriya twari dufite abana batatu bakina mu cyiciro cya kabiri dufite n'umuzamu nawe bagera kuri bantu umuzamu n'umwataka bakina mu cyiciro cya kabiri abo mu cyiciro cya mbere twabasize kubera ko twari tuzi ko tuje gukina imacu ya gishuti ariko tujyana n'abakina mu cyiciro cya mbere tubana muri Dior Dior ni ikipe irwanya ubusaza ikazamura impano zitandukanye ikanazimurika kuko tugerageza gutanga produit hirya no hino zikagira abandi zisayidira n'abana bakazamura impano zabo niyo ntego ya Dior by'umwihariko wowe watangiye gutoza ryari njyewe ngiye kumara imyaka itanu ariko sibyo ko mbifatanya n'akazi gasanzwe gutoza ni umwuga nkora nk'umuntu ubikunda ariko mazemo imyaka myinshi igera kuri itanu irenga tugushimire murakoze cyane Thank you.
هذا نشرك بالترايبول كرة مو متكشة Thank you.
أنا
ndirokina amerika no muri gatano modare na يوم السبت رافع كرجة. أبي تجي السبت يوم. نارا شان نارا أبغي بانو هو بابير في باران سكانغو شوغاني هو بيز. لكن شوغاني نا أذن بكرة ما. ليه السبت يوم؟ غيري. إيه بافر نيك. I'm going to go to the hospital.
Okay, and this is...